ijuru imbere y'Imana mfite umuntu mvugira. Muraho neza inshuti muteze amatwi Kamera Show. Kuri uyu munsi turashima Imana ko yongeye kuduha undi munsi mushyashya, kuri uyu munsi wa kabiri w'ikiganiro kiva ku buzima bufite intego, tuva ku gitabo cyanditswe na Rick Warren tweshyira mu Kinyarwanda na Pasiteri Antoine Rutayisire. Ku munsi wa kabiri rero ndagira ngo dusenge Imana dutangira twumva icyo kitubwira kino gitabo. Mana, mu izina rya Yesu turagushimye ko uri uwera, niwe waturemye kandi twize ko tubereho wowe ku munsi wa mbere. None Mana, uduhaye undi munsi mushyashya, reka tugire umugisha mu kwiga inyigisho kandi neza byuka kuri twe mu izina rya Yesu Umwami wacu, amen. Ntabwo uri impanuka, niko uyu munsi wa kabiri tugiye kwiga. Ndi umuremyi wawe, natangiye kukwitaho uhereye ukiri mu nda. Ubwo iki ni igitabo cya Yesaya, niko handitse mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, igice 44:2 aravuga ngo ndi umuremyi wawe, natangiye kukwitaho uhereye ukiri mu nda. Imana ntikora nk'umuntu ukina urusimbi. Uwo ni umugabo witwa Albert Einstein, mwese abenshi muramuzi. Yari umuhanga cyane mu bijyanye na fizike cyangwa se bijyanye na fizike. Ntabwo uri impanuka, kuvuga kwawe ntabwo byavuye mu kwibeshya cyangwa mu gucikwa. Ubuzima bwawe ntabwo ari nk'imvura y'impangukano igutazi yivuye. Benshi ababyeyi bawe bashobora kuba barakubyaye batabitekereje, ariko Imana yo yari yabiteguye. Ntabwo iyo yatunguwe no kuvuga kwawe kuko yari ibitegereje. Imbere yuko ababyeyi bawe bagusama, Imana yari gufite mu bitekerezo, niyo yabanje kugutekereza. Ntabwo rero uri impanuka, si ishaba bagize ababyeyi bawe, si amahirwe bagize, ni uruhurirane rw'ibintu kuba uyu munsi, uyu mwanya uri muzima uhumeka. Uriho kuko Imana yabigambiriye kukurema. Bibiliya iravuga ngo Uwiteka azasohoza umugambi amfitiye. Imana yaremanye buri muntu, buri kantu kose. Imana yari yagennye buri kantu kose iri mu mubiri wawe. Niyo yatoranije ibishaka ubwo uzavukamo, iteganya n'uruhu rw'ibara ryawe, iteganya n'imiterere y'umusatsi wawe n'ibindi byose bikuranga. Uko uteye ni kuko yabishakaga ko umera. Niyo kandi yagennye ibitari byaba, ubwenge n'ubushobozi bwose ufite ndetse n'ibyihariye byawe bya kamere yawe. Bibiliya ivuga ngo uranzi wese imbere n'inyuma, n'amagufa yanjye nta na rimwe uyobewe. Uzi neza uko naremwe akantu ku kandi, uburyo naremeshejwe ubuhanga, nkava mu busa nkava mu muntu. Kubera ko Imana yakuremye ifite intego, niyo yagennye igihe uzavukira kandi ishyiraho iminsi uzamara. Yakoze gahunda y'iminsi yawe yose utarabaho, ihitamo neza igihe uzavukira n'igihe uzapfira. Bibiliya ivuga neza ngo nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga. Wagennye iminsi yanjye yose mbere y'uko mvuka. Buri umwe muri yo wanditse mu gitabo cyawe. Imana yateganije n'aho uzavukira, n'aho uzaba ikurikije imigambi yayo ku buzima bwawe, ubwoko bwawe n'igihugu cyawe. Ntabwo ari impanuka, nta kintu na kimwe kikwerekeye yasize inyuma itateganyije. Imana yateguye ibyo byose kubw'umugambi wayo. Bibiliya avuga ngo Imana yaremye amahanga yose y'abantu ibakomoye ku muntu umwe. Buri shyanga rigenera igihe cyaryo kandi ibakatira ingabano z'aho batuye. Nta kintu na kimwe mu buzima bwawe cyapfuye kubaho, byose bifite intego. Igitangaje kurutaho, Imana yagennye uburyo uzavuka, uko wavutse uko ari ko kose, cyangwa ababyeyi bakubyaye uko baba bameze kose. Imana yari ifite umugambi kurema. Wenda ababyeyi bawe bo bari beza cyangwa bari babi, cyangwa se ntibakwitagaho. Imana yo yari ibizi ko abo babyeyi bombi bakubyaye ari bo bafite muri bo ibyangombwa byo kubyara wowe uko yagushakaga. Bari bafite amaraso Imana yari ikeneye ngo ikureme. Hariho ababyeyi batemewe n'amategeko, ariko nta mwana utemewe n'amategeko ubaho. Hari abana bavutse batunguye,
ababyeyi babo kuko batabateganyaga, ariko Imana yo ntabwo ntiyatunguwe. Umugambi y'Imana yasohoreye muri bo muri uko kwibeshya kabone nubwo waba waravutse biturutse mu cyaha. Nta kintu Imana ijya ikora itunguwe, kandi ntijya ikora amakosa. Iba ifite impamvu ya buri kintu irema, buri kimera na buri nyamaswa byagambiriwe n'Imana, na buri muntu yaremwe Imana imufitiye umugambi. Icyateye Imana kukurema ni urukundo rwayo. Bibiliya iravuga ngo isi itari yaremwe yari idufite mu bitekerezo, kandi yari yadutoranije kudukunda. Imana yatangiye kugutekereza mbere y'uko inarema isi. Urebye ni nacyo cyatumye iyirema. Imana yaremye iyi si uko iteye kugira ngo dushobore kuyibamo. Nitwe yageneye urukundo rwayo, kandi nitwe biremwa by'agaciro mu byo yaremye byose. Bibiliya ivuga ngo yatubyarishije ijambo ry'ukuri kugira ngo tube ab'igiciro cyinshi mu byo yaremye byose. Icyo ni cyo kigero cy'urukundo Imana igukunda. Ako niko gaciro Imana yaguhaye. Ntabwo Imana ikora mu kajagari, byose yabiteguye ibyitayeho. Uko abahanga mu miterere y'isi n'ibinyabuzima bagenda basobanukirwa uburyo isi iteye, niko turushaho gusobanukirwa ko yashyiriweho abantu ngo tubeho. Yaremwe mu buryo butuma ubuzima bw'abantu bushoboka. Dr. Michael Danton ni inzobere mu bushakashatsi n'imiterere y'ibigize umuntu, wigisha muri kaminuza ya Otago muri New Zealand. Yanditse ngo ibyagezweho n'ubushakashatsi mu buhanga bw'ibinyabuzima byerekana neza ko isi n'ikirere byaremewe mbere na mbere kwakira ibifite ubuzima n'ikiremwa muntu, kandi ibyo ntego nkuru niyo isobanura imiterere yose y'ibigaragara bigize isi. Bibiliya nayo yari yaravuze nk'ibyo imyaka 1000 mbere y'uko umushakashatsi aho igira iti Uwiteka yaremye isi ntiyayiremye kubaho ubusa, ahubwo yayiremeye guturwaho. Kuki Imana yakoze ibyo byose? Kuki yigoye ituremera isi yo kubamo? Kuki Imana y'urukundo kuko ari Imana y'urukundo cy'igisubizo. Bene urwo rukundo ruragoye kurondora, ariko n'urukundo rudashidikanywa. Waremewe kuba umukundwa w'Imana. Imana yakuremeye kugira ngo ijye igukunda. Uku ni ukuri ushobora kubaho ubuzima bwawe. Bibiliya iratubwira ngo Imana ni urukundo. Ntabwo ivuga ngo Imana ifite urukundo, oya, ni urukundo. Urukundo nicyo kiranga kamere y'Imana. Ubundi Imana mu butatu bwayo yari ifite ubusabane buhagije, bityo ntabwo yari ikeneye kukurema wowe. Ntabwo yari yagize irungu, ariko yashatse kukurema kugira ngo ijye igundagaza urukundo rwayo. Imana iravuga iti narabahetse mukiri mu nda, narabateruye mukivuka, nzabageza mu zabukuru nkibakunda, muzarira imvi z'uruyenzi nkibaheka. Ninjye wabaremye kandi ninjye uzabaheka. Imana iravuga iti narabahetse. Iyo abari nta Mana iriho, twese twaba turi impanuka, twaravuye mu ruhurirane rw'ibintu bitandukanye mu miterere y'isi. Icyo gihe nta mpamvu waba ufite yo gusoma iki gitabo, kuko ubuzima nta ntego, nta busobanuro n'agaciro bwaba bufite. Nta kintu cyiza cyangwa kibi byaba biriho, kandi nta byiringiro byaba biriho hirya y'imyaka mike uzamara hano ku isi. Ariko hariho Imana yakuremye, ifite impamvu, nicyo gituma ubuzima bwawe bufite agaciro gakomeye. Ariko ako gaciro niko ntego y'ubuzima bwacu. Dutangira kubimenya iyo dufashe Imana nk'urufatiro rw'ubuzima bwacu. Uwahinduye Bibiliya muri message yahinduye Abaroma 10:23 yavuga ngo mu buryo bukurikira ngo uburyo butibeshya bwo kumenya abo turi bo by'ukuri ni ukumenya neza Imana uko iteye n'ibyo idukorera. Iki gisigo cya Russell Carver kibivuga neza mu magambo magufi ukuntu yaravuze ngo ururiwe kubera impamvu, uri agace k'umugambi uhambaye, uri igiciro kandi waremwe mu buryo bwihariye. Mugabo mugore w'inyamibwa yaguhanze, uko usa kose bigira imvano, iyakuvumbuye ntiyibeshye. Igihe ugusobeka ukiri iyo mu nda,
ukavuka uko uri, uko yagennye kuba. Abakubyaye ni wowe yashimye, ubigaye ubishime uko wibwira. Yaguhanze nibo yatoye, irabasinyira ngo bakubyare. Bya bindi byose byakugoye, Imana yawe yari ibizi, yariranye nawe ubwo wari ubabaye. Nyamara byose bifite intego yo gutandukanya umutima wawe ngo ufate isura yaguhanze. Hari impamvu yo kubaho uri we, wabumbwe uko uri yaguhanze. Erega mukundwa, jya umenya impamvu iyo byose ni kubw'Imana. Kuri uyu munsi wa kabiri rero, mu by'ukuri turashima Imana ko twebwe tutari impanuka. Ntabwo turi impanuka, turi mu gahunda y'Imana. Kandi nagira nkwibutse yuko ntabwo uri impanuka nawe ukurikira ikiganiro kuri Kamera TV show, Kamera Gospel TV show. Ndi umuremyi wawe, natangiye kukwitaho uhereye ukiri mu nda. Ubwo n'ubuhanuzi bw'amagambo ari muri Yesaya ibice 42:4. Umenye ko utari impanuka, Imana yatangiye kukwitaho uhereye kera ukiri mu nda ya mama wawe. Ugomba kumenya kwibaza rero uyu munsi ngo ese nzi ko Imana yandemye mu buryo bwihariye? Ni ibiki muri kamere yanjye, aho nkomoka cyangwa uko nteye ku mubiri numva ntakiriye uko ndi? Ushobora kwibaza kuri uyu munsi ibyo wumva utiyakiraho ku buzima bwawe. Hari abumva ari barebare bakumva, abandi ni bagufi, abandi bakumva babyibushye, abandi bakumva bananutse. Ariko byose ni gahunda y'Imana. Impamvu ya diet yawe ni impamvu z'Imana bwite. Reka dushime Imana, tuyishimira ku bw'uyu munsi wa kabiri itwibukije ko tutari impanuka. Mana, waraturemye kandi uturemana ubwiza budasanzwe. Uturema duteganyije, waduteguye. Ibyo twaciye muri byo tunyuramo byose ni wowe ubizi, ni wowe wabiteguye. Aho twavukiye urahazi, aho twakuriye urahazi, n'ibyo turimo byose urabizi. Urakoze rero ko tutari impanuka, kandi kuduha umunezero w'uyu munsi wose. Muri ko natwe mu rugendo rw'iminsi 40 udushoboze kuba abantu bakwiriye, kandi tukubereho, tumenye ko utari impanuka. Umugambi wawe tuwuzuze nk'uko wawutugeneye mu izina rya Yesu Kristo wacu twizeye. Amen. Amen.